ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Njuti mukunzi wa radio Ijwi ry'Ibyiringiro, uyu mwanya nongeye kuguha ikaze muri gahunda iyo ryateganije kugira ngo rituvane mu bubata bwo kugomera Imana, ububata bwo kwirengagiza amabwiriza ijuru ryatanze, aho usanga tubira imigisha ihabwa abumvira kubwo kwirengagiza amabwiriza yitabwaho n'abantu bake cyane. Uyu mwanya reka tuganire ku ijambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo inshingano z'umugaragu mwiza. Uwimana yemeye ko muganira nibakenera twe Efesto. Reka tubanze dusenge. Uwiteka Mana ikiranuka, uri umwami w'icubahiro, twe turi abagaragu bawe, ariko ni akaga kuba umugaragu wagomye utumvira amabwiriza y'umuyobozi we. Reka muri uyu mwanya utwibutse inshingano yacu, maze tumenye ko dukwiriye kuba abagaragu bakiranuka. Mbigusabye mu izina rya Yesu, amen. Mu bihe bya kera ndetse n'iby'ubu, umugaragu azwi nk'umuntu ukorera undi. Iyo shobuja gushimye, ashobora kukuzamura mu ntera, maze ugashingwa inshingano zirushijeho gukomera kubera gukiranuka no kutumvira ba databuja. Bigenda byiyongera, abiki gihe ntibacishimira kwitwa umugaragu. Abenshi bumva kwitwa umukozi ari byo bibahesha icubahiro. Kugaragara neza nyamara kuba umugaragu birimbitse cyane, kuko iyo ubaye umugaragu mwiza akenshi unahabwa inshingano yo kuyobora abakozi benshi. Ibyo nibyo bita ubusonga, n'ugushinga umutungo uwo ukorera. Kandi iyo utawucunze neza uranyagwa, maze izo nshingano zigahabwa abandi. Iyo ubaye igisonga cyiza, shobuja arushaho kukwegurira ubutunzi bwa bwinshi. Muri iki cyigisho turaganira mu buryo bwimbitse ingingo nkeya ziranga umugaragu mwiza. Akenshi umutunzi agiye gushaka uwaha akazi, abanza gutoranya umukozi ufite ubuzima bwiza. Umuntu urwaragura akenshi ntagirijwe icyizere. Nubwo rimwe na rimwe habaho kwibesha, haba ubwo abenshi bibwiye ko ufite ibigango ari uzakora cyane, abandi babanza kubaza amashuri umuntu yize, uburambe bw'imyaka umuntu amaze akora bene izo nshingano. Ibyo ntibibanyura, ahubwo banakwaka icyemezo cy'umuganga kigaragaza ko uwo mukozi afite ubuzima bwiza. Waruzi ko n'Imana idashobora kwemera ko uyibera umugaragu ushingwa inshingano zikomeye udafite amagara mazima. Nicyo cyatumye Yesu yerekana ko umuntu ukunda Imana mu byo ayikundisha harimo no kuyikundisha imbaraga ze. Yagize ati, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose. Biboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, igice cya 10 ku murongo wa 22. Ndagira ngo numvikanishe neza ko umuntu uvuga ko akorera Imana ariko ntiyite ku byo kugira amagara mazima, uwo ntabwo aba ari igisonga cyiza. Pawulo nawe yaravuze ati, mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana? Kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya 6 ku murongo wa 19 kugeza 20. Haba ubwo twibwiye ko atari ngombwa gushyira imbaraga mu byo kugira amagara mazima, noneho tukifuza uko tubonye, tukifata uko tubonye, tukagendana n'ibigezweho. Umurimo dukorera Imana
uzatunanira kuko iby'umwuka bikomoka ku by'umubiri. Umva ko umwanditsi witwa Ellen White yanditse mu gitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya ku rupapuro rwa 46 kugika cyangwa se ku ngingo ya 53. Ni inshingano yacu kumenya uko twarinda umubiri wacu mu buryo butuma ugira imibereho irushijeho kuba myiza cyane, kandi ni inshingano yera kubaho dukurikije umuco Imana yaduhereye ubuntu. Nituramuka dufunze amaso tukanga kwakira umucyo kubwo gutinya kubona amakosa yacu tudashaka kuyareba, aho kugira ngo ibyaha byacu bigabanuke ahubwo biziyongera. Niba umucyo wanzwe hamwe ntuzitabwaho n'ahandi. Ni icyaha gikomeye kugomera amategeko agenga ubuzima bwacu, nk'uko ari icyaha kugomera rimwe mu mategeko 10. Kuko tudashobora kubahiriza amwe ngo ayandi tuyice, ntidushobora gukunda Imana n'umutima wacu wose, ubwenge bwacu bwose, umutima wacu wose, ubugingo bwacu bwose n'imbaraga zacu zose, mu gihe dufite urukundo rw'irari n'umururumba kuruta uko dukunze Imana. Buri munsi imbaraga zacu zo guhesha Imana ikuzo zigenda zigabanuka mu gihe idusaba kuyegurira imbaraga zacu zose n'umutima wacu wose bitewe n'ingeso mbi twimenyereje. Tugenda tugabanya uburame bwacu, kandi twitwa ko turi abayoboke ba Kristo biteguye ye kuragwa ubuzima budapfa. Niba ushaka gukorera shobuja rero neza, ujye urinda umubiri wawe, ugire isuku, urye neza, ugire ubuzima butuma shobuja abona ko ufite umubiri muzima n'ibitekerezo bihamye. Nanone niba waremeye kuyoboka Imana, ukwiriye kubaturwa ku byangiza umubiri nk'inzoga, itabi, inyama zizira n'indi mirire idakwiriye. Ukwiriye kwirinda imyambarire rikojeje isoni n'amagambo mabi. Uko uzaje urushaho kubana n'Imana, uzaje ugenda utera intambwe zija mbere, ugenda uhindura imyifatire idakwiriye. Imana nje nawe izabidufashemo. Hari ikindi kintu cy'ingenzi umugaragu mwiza akwiriye kwitaho, ari cyo kugira gahunda mu kubaho kwe. Niba ukunda gukererwa ku kazi kawe, niba utubahiriza gahunda watanze, niba abuyobora ubaha gahunda ntuyubahirize, ntabwo shobuja azagushima. Kora n'umwete umurimo wawe, kuko Bibiliya ivuga iti mbese iminsi yanjye si mike, biri muri Yobu 10:20. Igihe rero gifite uruhare rukomeye mu nshingano z'umugaragu. Iyo uhawe inshingano ngo ugire ukorera, burya akenshi aba akwiteze ko uhindura imikorere isanzwe maze ukazana ibishya biteza imbere ikigo ukorera. Umuntu umwe yaravuze ati, nuhabwa inshingano zo kuyobora ahantu ugasanga ibintu byose barabikoze, nibura uzahindure aho umuryango usohokera maze ushyireho urugi rushya. Aha ndashaka kuvuga ko umugaragu aba yitezweho gukoresha impano zitandukanye n'iz'abandi, kandi iyo utazikoresheje urabibazwa. Yesu yaravuze ati, kandi umugaragu waruzi ibyo sebuja ashaka, ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka azakubitwa inkoni nyinshi, ariko warutabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya. Uwahawe byinshi wese azahabwa byinshi, n'uweguriye byinshi niwe uzarushaho kwaka byinshi. Ubutumwa bwiza bwa Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 10:47 kugeza 48. Kumwe mu bikunda kugora abagaragu ni ukudakiranuka ku byo bashinzwe, cyane cyane kunyereza umutungo. Akenshi twumva abantu bakurikiranwa na Leta ibaziza kutaba inyangamugayo ku micungire y'imari y'igihugu. Uretse gufungwa, ahubwo birangira abibye Leta bategetswe kugarura amafaranga yose bibye, hakiyongeraho n'inyungu cyangwa ihazabu. Bija bitworohera guseka ibisambo byafatanywe ibyibano, ariko ikibabaje nuko aba bose
bataturusha icyaha, kuko Imana ishinja abayiba umutungo yikubitiye igategeka abantu kushira mu bubiko. Yarabategetse ubwo yagiraga iti, mbese umuntu yakwima Imana ibyayo? Ariko mwebwe mwarabinyimye, nyamara murabaza muti twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo, muvumwa wa muvumo kuko ishanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye. Maraki gice cya gatatu ku murongo wa munani kugeza icyenda, ijambo ry'Imana ritubwira ko umugabane wa kimwe mu icumi w'inyungu zikomotse ku buhinzi, ubworozi, ubucuruzi, impano ndetse n'ibindi bikomoka ku migisha duhabwa n'Imana, iyo tubibonye tugomba gushyira kimwe mu icumi cyabyo ku ruhande. Ntabwo iyo ugitanze ubugiriye neza aberejwe kucyakira cyangwa Imana gusa, ahubwo ububaye umugaragu mwiza ukiranuka. Kandi kudakiranuka bizatuma unyagwa ubusonga. Nta kintu kibabaza umukoresha nko kubona umukorera amugomera akirengagiza amabwiriza ye. None se Imana yo bicura iki? Niba bitwa ko ari abana bayo barabaye batumvira na busa itegeka Imana yitangiye, ubwo yagiraga iti, nimuza n'imigabane ya kimwe mu icumi ishitse mubushire mu bubiko, nk'uko biboneka mu gitabo cya Maraki gice cya gatatu umurongo n'uwa cumi. Yakomeje igira iti, mubimeze mu butaka bwose, naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti, kimwe mu icumi nica Uwiteka, ni icyera cy'Uwiteka. Umuntu nashaka kwicungurira icyo muri kimwe mu icumi akwiriye gutanga akigerekeho igice cyacyo cya gatanu, kimwe mu icumi cyo mu masho yose cyangwa imikumbi yose muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha zose, imwe mu icumi ijye iba iyera y'Uwiteka Imana ishimwe. Umuntu ntakayitegereze ko ari nziza cyangwa se ko ari mbi, ntakayigurana indi, nayigurana iyo ni ingurane yayo, zombi zizabizera. Kandi ntigacungurwe biboneka mu gitabo cy'Abalewi igice cya 27 umurongo wa 30 kugeza 33. Nshuti mukundwa, utegeye amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ndakumenyesha ko niba twese twarakoreye abandi cyangwa se niba hari abadukoreye, muri rusange nkwifurije kuba igisonga gikiranuka. None uretse n'ibyo, twese abaremwe ku ishusho y'Imana turi abagaragu b'Imana, ntabwo tugomba kujya hejuru y'ikimana yadutegetse. Kuri ingingo yo kugarura icyacumi, byagaragaye ko abantu bitabira mu buryo bunyuranye. Itsinda rya mbere ni bake babikora neza kandi igihe cyose. Itsinda rya kabiri, abenshi babikora rimwe na rimwe kandi bapfa gutanga byanikize. Itsinda rya gatatu, benshi cyane ntibabikora na rimwe. Ndaguha inama ko ukwiriye kugira umucyo uhoraho kujya ushira ku ruhande purusa icumi ku ijana z'imigisha yose Imana iguha, ukabitanga atari uko ari itegeko gusa, ahubwo kugira ngo uzahabwe imigisha n'Imana. Yaragize iti, ngaho nimubingerageshe ni kuwiteka nyiringa bavuga, murebe ko ntazabagomororera imigomero yo mu ijuru nkabasukaho umugisha mukaburaho mwawukwiza. Nzahana indyanye nyibahora, ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu murima igihe cyawo kitaragera, ni kuwiteka nyiringa bavuga. Kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe, kuko muzaba igihugu kinezeza, ni kuwiteka nyiringa avuga. Maraki gice cya gatatu ku murongo wa 10 kugeza kwa 13, numara kumwizera witorero uzirinde gutanga icya 10 ari uko ubanje kwibutswa n'abakuru b'itorero usengeramo, ahubwo uzabikore kubera ko ari itegeko ry'Imana, kandi kubera ko ugitanga yasezeraniwe umugisha mwinshi. Nanjye ndawukwifurije.
Mbega ngo abantu baragomera Imana. Hari ikintu buri wese akwiriye kumenya, nuko umutungo w'Imana ari intizanyo. Umva neza icyagufasha kubyumva neza. Icya mbere kigufasha kubyumva neza, nuko ipfuye ntacyo uzajyana. Umubwiriza igice cya gatanu ku murongo wa 14 n'uwa 15 yaravuze ngo uko yavuye mu nda ya nyina ari butumure azagenda atyo nk'uko yaje, ari ntacyo azajyana cy'ibyaruhiye yatwara mu ntoke, icyo nacyo ni ikibi gikabije, kuko uko yaje ariko azagenda byamumariye iki gukorera umuyaga. Umva intambwe ya kabiri ugomba gutera mu bitekerezo, umve neza. Ubutunzi bushobora kugucika kandi bitunguranye. Muri Zaburi 109 umurongo wa 11 kugeza 12, umwishuza atege ikigoyi ibyo afite byose, abanyamahanga banyage ibyo yaruhiye. Ntihazagire ukomeza kumugirira neza, ntihazagire ubabarira impfubyi ze. Nshuti kandi muvandimwe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, ntekereza ko uko uhagaze mu mutungo, uko uhagaze mu bintu runaka bigushimishije, witegereje abo mubana, abo muresha, aburuta. Hari abantu benshi umwaka washize waruguye neza, ariko ubu wabaguye nabi, igihe kirabahinduka. Nta buswa wabashinja, ni kwisiteye. Kandi ngo inkoni ikubise mukebe uzayirenza urugo, nawe ibyangije bigahinduka abandi, nawe bizaguhinduka. Ibyiza nuko mu gihe ukiriho waba umugaragu umwiza ukiranuka, ugakora ibyo Imana ishaka. Ikintu cya gatatu ngiye kukwibutsa, kuba hari ubutunzi ufite nuko hari uwabuguhaye cyangwa se uwabukomoyeho. Mu Guteka kwa kabiri igice cya 8 ku murongo wa 17 na 18, uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byampesheje ubu butunzi, ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe, kuko ariyo iguha imbaraga zikurongesha ubutunzi. Intambwe ya kane ukwiye gutera, iyo byakomeye ntacyo ubutunzi ugomba kumara. Mu Migani igice cya 11 umurongo wa 4, ubutunzi ntacyo bumara ku munsi w'uburakare, ariko gukiranuka kuzagukiza urupfu. Intambwe ya gatanu ukwiye gutera, ni inkomoko y'imigisha, nta umenya imbaraga izizana. Waba uzi uko imbuto ziboze zimera zikabyara imbuto nziza nyinshi? Ugira ruhare ki mu myororokere y'amatungo yawe? N'uburyo umwana wawe akurira mu nda y'umugore utwite? Abakiriya bawe bazanwa nande? Wikwigarurira ibitari ibyawe? Jya wubaha Uwiteka, nkwifurije kuba umugaragu mwiza. Reka noneho ngusobanurire ibintu birindwi biranga umugaragu mwiza. Icya mbere ni ugukiranuka. Nuko binahemuka, niba ushaka ubutunzi ugomba gukiranuka Imana no guhora uzirikana ibyo yavuze kubijyanye n'akaga gaterwa no gukunda amafaranga. Ubunyangamugayo buzi yo twagerajejwe, twasuzumwe, tugakomeza gushikama no kunamba ku Mana. Mbese wari uzi ko kimwe mu icumi ari igipimo gipima gukiranuka kwawe? Mbese wari uzi ko gutsindira ry'imirire n'iminywere ari ukunesha? Ba umukiranutsi ni cyo ijambo ry'Imana rigusaba. Mubona uko murobanura ibinyuranye, kandi mubona uko muba abataryarya n'inyangamugayo kugeza ku munsi wa Kristo, mwuzuye imbuto zo gukiranuka ziheshwa na Yesu Kristo, kugira ngo Imana ishimwe kandi ihimbazwe. Rwandiko rwandikiye ba Filipi igice cya 2 ku murongo wa 10, naho mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 4 ku murongo wa 1 n'uwa 2, nuko rero abantu bajye badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana, kandi bisonga bishaka ko biba abanyamurava. Intambwe ya kabiri igomba guterwa n'igisonga cyiza, nuko udahemuka. Burya rero ahari ubudahemuka haba hashobora kuba n'ubuhemu. Yobu yabaye urugero rw'ubudahemuka ubwo yagiraga ati, naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo. Yobu 13:15. Salomo yatanze inama ati, nuko imitima yanyu ibitunganiye Uwiteka, mugendera mu mategeko yayo, mwumvira amategeko yayo. Mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 8:15.
gatandatu numwe umugaragu cyangwa igisonga akwiriye kuba indahemuka mu byo yaragijwe n'Imana byose. Intambwe ya gatatu igaragaza igisonga cyiza ni ukugira umutima utagucira urubanza. Iyo umuntu afite bene uwo mutima aba afite umutima utamurega ikibi. Niba ufite igishinja mu mutima wawe ihutere kugira ibyo ukosora. Akenshi kutirinda no kutaba umwiringirwa mu by'amafaranga bifunga umutima nama ugasigara wumva ntacyo bitwaye gukora ibibi. Iyo wumva udatekanye ni ikimenyetso ko Imana ikuburira igira ngo umutima wawe iwukosore. Mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya mbere ku murongo wa gatanu, ibyo mbibategeke kugira ngo bagire urukundo ruva mu mutima uboneye kandi uticira urubanza, bagire no kwizera kutaryarya. Pawulo yarakomeje agira ati ahubwo bakomeze ubwira ubwo kwizera bafite imitima itabacira urubanza. Yohana nawe yaranditse ati nubwo imitima yacu iducira urubanza kuko iruta imitima yacu kandi zi byose bakundwa. Imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana, kandi cyo dusaba cyose tugihabwa nayo kuko twitondeye amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. N'urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya gatatu ku murongo wa 20 kugeza ku murongo wa 22. Igisonga cyiza gikiranuka. Hari intambwe ya kane kigomba gutera n'ukumvira. Igisonga cyiza gishimwa na Sabuja n'umugaragu wumvira ntakorera ijisho. Abakirisitu benshi batanga umugabane wa kimwe mu icumi cyangwa bakagira igisa n'ubunyangamugayo bagamije kwiyerekana. Byagaragaye ko abagira batyo iyo mpamvu zibatera gutanga zishize ntibaba bacumvira. Kumvira bikomoka ku mubano ufitanye n'ukurusha ububasha n'ubushake bwo gushyira mu bikorwa ibyo agutegeka. Kumvira Imana bigomba kuba gushyira mu bikorwa ibyo agutegetse nta guca ku ruhande, kandi bidakozwe nk'uko tubitekereza cyangwa twifuza ko byakorwa. Urugero rwa Kayini ni urugero rwiza rugaragaza umuntu ukora ibyo ashaka aho gukora ibyo Imana imusaba. Gukiranuka mu busonga bigomba kuyoborwa n'impamvu zihishwe mu mutima zitera kumvira gusa Imana ishimwe. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya gatandatu ku murongo wa 16 kugeza 18, ntimuzi yuko mwihaye kuba imbata zo mwumvira muri imbata zo mwumvira uwo? Imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka? Ariko Imana ishimwe kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumvise ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Ndaguha inama ko numara kubaturwa ukwiriye kuzaje ukoreshwa n'imbaraga y'Imana wemeye. Ntuzabe umugara gukorera ijisho, ntukanezeza abantu, ujye inezeza Imana Data wa twese. Igisonga gikiranuka gikwiye gutera indi ntambwe ya gatanu nuko umwiringirwa. Hari abarinzi bane b'abakuru b'abarewi bari bashinzwe kurinda ubuturo bwera bwo mu isezerano rya kera nijoro. Bari bashinzwe kurinda ibyumba by'ingoro y'Imana n'umutungo wabikwagamo. Babaga bafite imfunguzo z'imiryango by'iyo ngoro bafunguraga buri gitondo nk'uko tubisanga mu gitabo cya mbere cy'Abami igice cya 26 umurongo wa 27. Bahawe iyo nshingano kubera ko bari abiringirwa. Kuba umwiringirwa bivuze kuba ufite imico runaka ikuranga kandi hamye. Ni rwo rwego rwo hejuru rw'imico n'ubushobozi bigaragarira amaso umuntu ashobora kugeraho. Hari abagaragu batiringirwa n'abakoresha babo kubera ko bafite imico yo kudahuza uko bigaragaza n'ibyo bakora. Baracyari ku nshingano by'amaburakindi, ariko hategerejwe ibimenyetso bifatika kugira ngo basezererwe. Je nawe Imana yaduhaye byose, ariko ikibabaje abenshi ntiturabiringirwa. Reka nge nawe dufate icyemezo cyo gukiranuka kugira ngo tutazasezererwa n'Imana tube abiri.
kwiringirwa muri byose. Dawidi mu gitabo cya kabiri cya Samweli gice cya 22 ku murongo wa 14 yaravuze ngo Ahimeleki asubiza umwami ati mbese ninde mu bagaragu bayo bose w'umwiringirwa nka Dawidi umukwe w'umwami uba mu nama zawe akaba umunyacubahiro mu rugo rwawe. Daniyeli nawe yari umwiringirwa ariko Daniyeli atona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware ariko bamuraburaho impamvu cyangwa igicumuro kuko yari umwiringirwa. Izina ry'Imana rihimbazwe. Ntabonekeho ko n'amafuti cyangwa igicumuro bukeye abo bagabo baravugana bati nta mpamvu tubona kuri Daniyeli keretse nituyibona mu magambo y'amategeko y'Imana ye. Muzabisoma muri Daniyeli 6:4 kugeza 6:6. Intambwe ya 6 umugaragu mwiza ukiranuka kwiye gutera ni ukugira ubuntu no kwita ku bandi. Uko umunyu uryoshye ibyo kurya niko n'umukristo wuzuye urukundo rw'Imana asaranganya urwo rukundo kubamuzengurutse bose. Abanyambabazi ni abantu bafite kamere y'Imana kandi urukundo rw'Imana rw'imbabazi rugira umwanya muri bo. Bagirira impuhwe abakene imbabare n'abarenganywa. Umuntu ufite umutima w'imbabare babazi agira mahoro atangaje kandi witangira kugirira abandi neza aranyurwa. Uweguriye Imana ubugingo bwe kubwo gufasha abana b'Imana aba yifatanije n'utegeka ubutunzi bwose bwo mu ijuru no ku isi gushira imbere abandi no kutikubiraho n'imiyoboro izana imigisha. Ubwo n'ubusonga buhamye Imana ihimbazwe. Mu Baheburayo gice cya 13:16 kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza Imana. Igisonga cyitwa Yobu cyubahirizaga iyi ingingo neza kuko yitangiwe ubuhamya ati ugutwi kwanyumvaga kwanyita guhiriwe n'ijisho ryambonaga ryamberaga umuhamya yuko nakizaga umukene utaka n'imfubyi nayo itagira gifasha n'uwenda gupfa wese yansabiraga umugisha kandi ngatuma umutima w'umupfakazi uririmbishwa no kunezerwa. Nambaraga gukiranuka kukanyambika kutabera kwanje kwari kumeze nk'umwitero n'ikamba. Nari amaso y'impumyi n'ibirenge by'ibirema. Nari se w'umukene ngakurikirana urubanza rw'uwo nari ntazi. Yobu igice cya 25:11 kugeza 16. Intambwe ya 7 umugaragu ukiranuka akwiriye gutera ni ugutanga raporo y'ibyo twabikijwe. Biramenyerewe ko nyiri umutungo ashobora kuza atunguranye akaka abakozi be raporo y'ibyo yifuza byose. Akenshi ubwo habanje umugenzuzi w'umutungo aza akagaragaza ibitagenda neza no gushima ibikorwa neza. Umukozi nawe ahabwa amahirwe yo kwisobanura kugira ngo hatabaho akarengane. Dutegereje umunsi wo kuzamurikira Imana ibyo twabikijwe byose. Hazabaho umunsi w'urubanza uwo abantu bose bazahembwa hakurikijwe ibyo bakoze bakiri bazima. Nkwibutse ko Imana yaduhaye umubiri iduha igihe iguduha ubushobozi iduha n'ubutunzi kugira ngo tubifate nk'intizanyo kandi twitegure ubuzima bw'ahazaza. Umuntu aramutse yirengagije ubwo buryo n'amahirwe afite muri iki gihe yazabazwa n'igihombo cy'iteka ryose kandi nta yandi mahirwe masha ashobora kuzabona. Mu gusoza ndagira ngo nkurarikire kumva igitekerezo giteye amatsiko cyavuzwe umwami Yesu aduteguza ko hazaza umunsi buri wese muri twe azatanga raporo y'ubusonga. Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza yaragize ati bizaba nk'ibyo umuntu wari ugiye kuzindukira mu kindi gihugu ahamagara abagaragu be abasigira ibintu bye ahumwe itarante eshanu undi amuha ebyiri undamuha imwe uko umuntu ashoboye arazinduka. Maze iminsi myinshi ishize sebuja wabo bagaragu araza abarana nabo umubare w'ibyo abasigiye. Uwahawe itarante eshanu araza azana izindi itarante eshanu ati databuja wansigiye itarante eshanu
eshanu dore nazigenzuyemo zindi talanta eshanu shebuje aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse mubike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa sebuja nuwahawe talanta ebyiri araza aravuga ati data buja wansigiye talanta ebyiri dore nazigenzuyemo zindi ebyiri shebuje aramubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka wakiranutse mubike nzakwegurira byinshi injira mu munezero wa sobuja nuwahawe mwaraza aravuga ati data buja narinzi kuri umunyamwaga kusarura hutabe byo kunika ibyo tagosoye ndatinya ndagenda mbisha taranto yawe mu butaka dore ngiye byawura bifite ariko sebuja aramusubiza ati wa mugaragu mubi we wa munyabutewe ko waruzi ko sarura aho ntabibye munika ibyo ntagosoye itaranto yawe ntiwari ukwiriye kuyihabagenza nanjye nazo kampi yanjye n'inyungu yayo nuko nimuyimwake muyihufite itaranto 10 kuko ufite wese azahabwa akarushirizwaho ariko udafite azakwa n'icyo yarafite n'uyu mugaragu ntacyamaze mu mujugunye mu mwijima hanze niho bazaririra bahahekenyere amenyo ndasaba imana ngo iduhe kuba bagaragu bakiranuka kugira ngo twe kubatwa no kutirinda twe gukoresha impano zacu mu kurwanya imana tumenye kigiye twahawe kigomba gukoreshwa neza kandi tube bagaragu bakiranuka binyangamagayo ku butunzi twahawe imana ibidushoboze mu izina rya Yesu wari kumwe na mwene so cyangwa musaza wawe bakenera twe Efesto dusenge Data wa twese uri mwijuru noneho dusobanukiye ko byose ari ibyawe natwe turimo iyo tumaze gusobanukirwa ko turi abawe ntibitugora kuba bagaragu bakiranuka kuko tuba tutakigenga ndasabira mwene data na mushiki wanje wiyemeje kukubera umuyoboke kugira ngo umuhe gufata icyo cyemezo akomeje kandi adasubira inyuma nje nawe tugusabye kujya dukoreshwa n'imbaraga yawe atari ukwifuza gushimwa n'abantu gusa ngaho bidushoboze mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu amen bageze ku musozi Moriya Isaka yafashije Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio ijwi ry'ibyiringiro